abagore batekereza. Nta kibazo. Iri ni ijambo abagore bakunze gukoresha iyo bashaka kurangiza intonganya bazi ko ari bo bafite ukuri ariko baba bashaka ko birangira. Umugore avuze ngo iminota itanu, bivuga iminota mirongo itatu. Iyo avuze ngo ntacyo, bivuga ko gihari. Iyo umugore umubajije uti uratekereza iki, ati ntacyo, burya aba akwibazaho byinshi ashaka kukubaza impigi n'akayiziritseho. Bikore niba ubishaka, ariko umenye ko bizakugaruka. Urakoze cyane, urakoze kumpemukira n'inkwishyura ntuzarire.